abanyarwanda bakunda umupira. Ariko abanyarwanda umupira bakunda ni umupira utarimo icyo nakwita imiziro. Nkoresha iryo jambo. No kuvuga ngo abanyarwanda bakunda umupira. Barebesha amaso hagatsinda wabikoreye. Nindamuka ntwaye igikombe. Bishaka kuntera umutima wo gutekereza kuba najya gukorera lisansi. Lisansi de nzajya kwishaka. Lisansi se nzayishaka, lisansi anzayishaka. Ariko ninda twari igikombe. Ntabwo nzabijyamo. Cyokora ni mwebwe ubwanyu mushobora kumbona miyo mpano, munsanze miyo mpano. Najyayo. Ariko mubonye ntayo. Nakomeza kugosorera kuri mikoro. Ya urakoze cyane ngira ngo numukino waruremereye itse ku mukino wa kimwe cya kabiri urakomera sibye no kuba ari muri rushanwa rya gaciro ugiye mu gikombe cy'amahoro ugiye mu bindi bikombe bitandukanye bikinwa ku isi Champions League Mondial n'ibindi bitandukanye itse ku mukino wa kimwe cya kabiri ubukomeye impamvu ubukomeye no kubera ko muri butsinde abari gwerekeze ku mukino wa nyuma icya kabiri cyatumye umukino ugira ubumere budasanzwe n'abakinnyi baba professionnels bakina mu makipe atandukanye no kuvuga ngo ni gato irimo abakinnyi bo mu cyiciro cya mbere 100% nuvuga ngo ni ikipe ya Brazil ifite abakinnyi 100% bakina mu cyiciro cya mbere ni bimwe mu bintu byatumye match igira tension yo ku rundi rwego kubera ko Brazil yashaka kujya finali natwe twifuza kujya finali twabaye beza mu matsinda Brazil yabaye nziza mu matsinda so guhura rero iyo mpamvu wabonye habaye guhangana kudasanzwe cyane ko basanzwe n'ubundi bahanganira muri championa mu maclub atandukanye ariko wari umukino mwiza ntekereza ko na public yanyuzwe n'umukino nubwo byageze aho hantu haza tension ntekereza ko n'ubundi byatewe n'ishyaka ridasanzwe kuri buri Rwanda ariko kuri nge yabaye match nziza nubwo yabanje kutugoramo ariko twabonye uburyo bwinshi ntitwabubyaza umusaruro ariko ndashimye imana ko uburyo twabonye bumwe rutayiza musadiki sure yabubyaje umusaruro icyo cyambere cyarangiye musanga muri hejuru uzana kumera igitego mu kice cy'akabi ariko noneho mu mikino minota ya nyuma equipe yabaye nkaho imanuka kuri team a Brazil za kuyataka hana yanabaye ko habushira hafi gute bya muri bitatu yakoye kuba yatsinze habuze iki bene minota ya nyuma ya mu mupira w'amaguru ni ibintu bisanzwe equipe iteka yatsinzwe irabyuka ishaka kwishyura hanyuma ikipe yatsinze ntabwo yakomera ntakomeza kugendera kuri ya ritime utangira gushaka uburyo nono wa bloka cyangwa se warinda ibyo wagezeho ndavuga gutsinda igitego ni kimwe nuko nabo bari kuba batsinze tekereza ko nabo bari gusubira inyuma so kubera ko twe twari twatsinze bo bashaka kwishyura that's why mita ya kabiri match yagiye kurangira bari hejuru kubera ko birumvikana bashaka kwishyura n'abakinnyi bakuru n'abakinnyi ba muhajiri bakinnyi ba equipe nationale ba Haruna kapiteni wa equipe nationale babishira ratifu n'abakinnyi bafite materite so ntekereza ko kuba byageze aho kibuga kiracurama byatewe nuko bashaka kwishyura twebwe turimo kudefanda ni kimwe mu bintu byatumye mu minota ya nyuma bisa nk'ibyanga ariko cyo nshima nuko twatsinze ku ruhande rw'ikarita y'umutuku ku ruhande rwa kugitiye kwinjira mu mukino noneho ugerageze udusobanurire wari umukino wo ku giti cyangwa nk'ikipe yajya rushije ikipe Brazil hanyuma ku ikarita y'umutuku wowe wabonye cyangwa se nawe uri imbere wanabikurikiye cyane ikarita y'umutuku ni yakise kuri iyo ikarita y'umutuku yangira ngo umupira w'amaguru murabizi cyane umupira w'amaguru burya je collectif ni konta cyane kurusha ama individuality. No kuvuga ngo groupe mfite ni groupe y'abakinnyi badafite amazina cyane ngira ngo ugiye kureba abakinnyi nka bagakuru n'umukinnyi wa equipe ya Rutsiro ariko numwe mu bakinnyi beza ba mediateri ugiye kureba abasore nka basimeho bakina mu equipe nka gore n'andi yatandukanye. So no kuvuga ngo twagerageje kubahuza dukora gakya imyitozo bishoboka ariko kimwe mu bantu twa mu bintu twabashyizemo no gukina je collectif kurutwa uko twacungira kubakinnye ku mazina yabo ariko ku ruhande rwa equipe ya Brazil ifite abakinnyi urebye uburyo bakina n'abakinnyi bakina ku giti cyabo ni muhajiri ku giti cyushaka gukora difference ni Haruna ushaka gukora difference ku giti ni umukinnyi nka Blaise cyangwa se Sajati ukushaka gukora ibyo ku giti ni nawo mpamvu ngira ngo niba mwabibonye muri mita ya mbere yageze ahantu basa nk'abantu barimo gushimisha public donc barimo gukina umupira wa spectacle twebwe twabwiye abakinnyi bacu a spectacle dukeneye umupira wa business umupira wa business ni je collectif tunapanda tugashaka igitego kukibona bita bidufasha hanyuma ku ikarita y'umutuku warumbajije ni ya tension ubone nakubwiye yabo wacu yayibonye ndetse n'uwabo abayemo kugongana ngira ngo urabyibuka ko byageze hano sefu akajya gongana na muhajiri Haruna akagongana n'abandi bakinnyi batandukanye no kubera ko buri wese arafite ishyaka ridasanzwe so biza gutuma rero habaho gugongana kwa Didier ndetse na Desai babona amakarita gusana igihombo kuri twe kubera ko tubuze umwe mu bakinnyi ngenderwaho b'imbere ariko dufite groupe nindi dufite ba Haji
dufite abakinnyi benshi tuzaba dufite ba Olivier n'abandi batandukanye muri Bugesera so ni bamwe makinnyi tuzifashisha bizadufasha kuba twakwegukana igikombe kubera ko ari yo ntego ariko ntekereza ko kuri twebwe ntabwo bishimishije gutakaza umukinnyi nka Didi ntekereza ko byoroshye cyane uwatsinze ni we uri hejuru mu mupira w'amaguru burya igisobanuro ni kimwe no kuba Firez anyeganyuze kuba natinda na baro cyangwa se kuba nagira possession yo hejuru ariko Firez tanyeganyeze ntabwo bikonta ndaguha urugero ngira ngo muri abanyamupira mwe muri n'abanyamakuru abibuka Jose Mourinho akina n'ikipe bita FC Barcelone yakiniye mu izamu azamuka rimwe ashyira Fire amateka yandikwa mu bitaboko ikipe Mourinho atoze yatwaye Champions League Barcelone nta muntu wigeze wandika ko yagumanye baro mu yandi magambo twe twatsinze nitwe babaye beza mu mukino none uki cyambere nge ndashimira abasifuzi cyane kuri nge bitwaye neza ntacyo nenga impamvu ni iyi nuko iyi match stiri kuri cyakindi nari nababwiye yari fite umuvuduko udasanzwe hari harimo ishyaka ridasanzwe hari harimo guhangana kudasanzwe Brazil bo bitwa ko ari abantu bazo umupira gukurwamo n'ikipe nka gatoto ntago babyumvaga natwe kwitwa ko ari Brazil kandi twitwa ko ari gatoto twitwaye neza twashakaga gukomeza ni bimwe mu bintu byatumye haba mako kantu ko gupusa kuri twe turakurura twishyira Brazil irakurura yishyira ariko kuri ngewe pe abasifuzi perfect bitwaye neza rwose ntacyo bashinje ariko cyagukubaza tunakomeza ku munsi weje twabonye imikino y'isirikare hari abakunzi cyangwa se abafana benshi yego no munsi twabonye abafana benshi bisa nkaho iyi mikino itandukanye na championa yitabirwa cyane birengeje nuko iyi raporo ni imikino wenda wanayikiza kubuntu ariko ugasanga Mastad wenda tugwire nka Kiyovu wenda na police ariko ugasanga abantu benshi ntabwo babaye benshi ariko kuko no mukino ukicyuza kandi n'abafana b'abakinje ubona giterwa n'iki kubera iki imikino ku ruhande abantu bayitabira ariko imikino ya championa ugasanga ntabwo abakozi cyangwa se abafana bitabire ku gira ngo ni ikibazo cyiza ndagisubiza nk'umunyamakuru ku ruhande rumwe abanyarwanda bakunda umupira ariko abanyarwanda umupira bakunda ni umupira utarimo icyo nakwita imiziro nkoresha iryo jambo kuvuga ngo abanyarwanda bakunda umupira barebesha amaso hagatsinda wabikoreye kuko iyi match niho wabibonye nta kipe wavuga ngo yateguye umusifuzi abasifuzi bitwaye neza ntabwo abasifuzi baje bari ku ruhande rwacu baje bari ku ruhande rwa Brazil babaye netre icyo tugomba guhabwa bakiduhaye icyo Brazil igomba guhabwa bayigihaye bitandukanye no muri championa tujya tubibona kenshi hahandi umusifuzi ashaka guhindura match muri championa ukabona ikipe itsinze siya deservingaga gutsinda bijya bibaho cyane ariko nureba hano n'amakipe amwe namwe yarakomeye ndaguru rugero nk'ikipe ya Pogba bari ifite abakinnyi ba Mackenzie na ba Umborenga na bande na ba Sibomana Buba ba Muhire Kevin ba Gigi ba Zidane bakuwemo n'ikipe y'abana bo kumemena bafite mu mukinnyi umukina muri divizi ya mbere bita Yunus Ouattara barabyakira mu yandi magambo hatsinda ushoboye hano that's why public yitabira no kuvuga ngo icya kabiri gituma abantu bitabira ha match fixing bamuhana byo kuvuga ngo ndagura nguze kumparira nguze kumpa ngo ndajya gushaka umuzamu w'ikipe ya Brazil nguze kumpa amanota cyangwa ndajya gushaka umudefenseri turabizi muri championa bijya bivugwa bibaho cyane ni bimwe mu bintu bituma abanyarwanda ubwabo umupfira bara uhuzwe cyangwa se barahuzwe mwe mu mikino ya championa ntabwo ari mikino yose kwitabira baritabira guko match ya Lyon Sport na Pere baritabira match ya Kiyovu na Lyon Sport match ya Pere na match ya Pere na Kiyovu Sport baritabira ariko kubera ko izindi mikino henshi ijya kuba abantu bamenye ngo bishobora kuza kurangira gutya niyo mpamvu abantu batitabira ku munsi w'ejo urabibonye kuri match za gisirikare rero bikomojeho impamvu abantu bitabiriye ntabwo wari uzi ngo waratsinda RG cyangwa Task Force hano twe na Brazil nta muntu numwe waruzi uri butsinde twaje tubizi ngo ni 50-50 badutsinda cyangwa twe twabatsinda ni nayo mpamvu ubona public irimo kwitabira ntekereza ko aho umuntu yaratanga inama kuri ministeri sorry kuri Ferwafa banyiri mupira nibashaka uburyo bashyira competition muri championa yacu ibyo bindi byo ku ruhande babyeditinge babikuremo mu gihe batabikuyemo
bizagorana tujye twumva speech za bamwe mu bayobozi babigarukaho twumvisha ubuhamwe bwa bamwe mu bakinnyi bagenda babigarukaho singe wa mbere ubivuze se nange wa nyuma atukira aho ngaho yego ijambo twabonye imbere yuko mujye mu Roma yego mwamwambaza yego kuko bari bari kuvuga kuri wa mugani harimo naho akantu nyirango abantu bayibonye ko twambari hanze na Brazil yambarira hanze ndavuga ku giti cyacu ibya Brazil ntabwo mbizi twohereje kit manager agombaga kuza gufungura vestiaire bamwima urufunguzo bamubwira ko urufunguzo ruhabwa president nibwo bwa mbere twabyumvise ko urufunguzo ruhabwa president ahabwa urufunguzo gute ko natwe byadutunguye so tubonye rero president ataraza kubera ko president atinze kuza duhitamo kwambara vuba kugira ngo tujye muri Omapo twambarira ahabona twambariye ku karubanda ahabona ni no mpamvu nkirinze kuvuga iby'abandi ariko imwe mu mpamvu yatumye tutonke tutajya muri vestiaire kugira ngo tujye kwambarira no kubera ko president atinze ati donc niwe bagomba guhura ufunguzo ngira ngo mayibonye ko ku muryango ba urwandiye banga ko abantu binjira duhitamo kujya kwambarira hariya niyo mpamvu ndavuga ibyanjye ku ruhande rwanjye iby'abandi byo ntago mbivuga dusoza rero gira ubutumwa wenda banagendera ku bakunzi b'ikipe ya gatatu ku munsi w'ejo ari umukino usa nk'aho kiba cya kabiri wa nyuma cy'ikiro ya revolution hanyuma sinari mugiye kwitegura mute unatanga n'ubutumwa no ku bakunzi b'ikipe ya ndashimira cyane abafana muri rusange ndashimira abanyarwanda bose muri rusange bitabiriye arabafana ba gatoto arabafana ba Brazil arabafana bandi makipe atandukanye icyambere ni ukubashimira kubwitabire bwabo kubera ko ni kimwe mu bintu bidufasha bidutera ingabo mu bitugu buryo ubona public hari hari uburyo bikumotiva bikagusunika ndetse n'abakinnyi bacu hari uburyo biyasunika nyirango wabonye uburyo biyangajaga bakinaga nkuko basanzwe bakina mu club yabo ntabwo wamenya ko ari safe urimo gukina hano ngirango mwabibonye ko yabaye man of the match ni safe wundi tuzi muri APR ni safe wundi tuzi muri Lyon Sport ni safe wundi 100% no kuvuga ngo nta yindi mpamvu nabo bafana ntekereza ko nta bafana bahari nta byishimo turashimira cyane abafana bose bitabire muri rusange mbwira abafana ba gatoto ko intego ni igikombe nubaha Kicukiro nkubaha Revelation ya Kayiranga Batista bazakina ku munsi wejo uzaza wese finale numu opponent nubaha kandi tugomba kwitegura nkuko twitegura finale birashoboka ko yadutsinda birashoboka ko twamutsinda ariko nkanje wa gatoto I believe ko uyu mwaka igikombe tugomba kugiterura yego ngaho mbere ko dusoza anta tukuzi n'umunyamakuru aradiyo tvite yego anta nta ko tukubona kuri bandi tushe n'uburyo wanariza n'uburyo wegera ku kiganza cyangwa ngo uri mutego cyangwa ufite icyo kuba yangira ngo ikibazo mbajije n'abandi barabimbaza nange ndabyibaza nago ndakibonera igisubizo ariko ndagusubiza mu buryo muri ubu buryo nindamuka ntwaye igikombe bishaka kuntera umutima wo gutekereza kuba najya gukorera lisansi ariko nindatwara igikombe ntabwo nzabijyamo kubera ko mfite akandi kazi nkunda nako nshobora kuba natangamo services zishobora kuba zafasha umupira w'amaguru burya iyo tuvuze bimwe mu bitagenda ntekereza ko byafasha ariko mugiye natwara igikombe lisansi de nzajya kwishaka lisansi se nzayishaka lisansi a nzayishaka cyokora ni mwebwe ubwanyu mushobora kumbonamo iyo mpano munsanzemo iyo mpano najyayo ariko mubonye ntayo nakomeza kugosorera kuri mikoro murakoze cyane.